ibintu bitandatu cyangwa se ukuri ukwiriye kumenya mu buzima. Six truths of life you should know. Ujye witondera ibyo ubwira abantu. Inshuti yawe uyu munsi ishobora kuba umwanzi wawe w'ejo. Be careful of what you tell people. A friend today could be an enemy tomorrow. Icya kabiri. Zirikana ko umukene nta nshuti agira. A poor person has no friends. Icya gatatu. Zirikana ko abantu bubaha amafaranga atari umuntu. People respect money, not the person. Icya kane. Zirikana ko mu buzima ibintu bibiri bigaragaza uwo uriwe. Kwihangana kwawe igihe nta kintu ufite n'imyifatire yawe igihe ufite byose. Your patience when you have nothing and your attitude when you have everything. Icya gatanu. Umuntu ukunda cyane niwe uzakubabaza cyane. The person you love the most will hurt you the most. Icya gatandatu. Nta muntu w'umumarayika ubaho. Nobody is an angel. Mwakoze kudukurikira. Intego yacu ni ukugira ngo duhindure ubuzima bwa benshi binyuze mu biganiro n'inama nk'izi zubaka imitima. Gusangiza abandi iyi video, gukanda like cyangwa kwandika comment yawe, nawe uraba urimo kudufasha guhindura ubuzima bwa benshi. Amahoro y'Imana abane namwe.